welcome back to my channel. Mazina ni umutoni wase Fiddy. Mazina ya YouTube channel ni Fiddy za kween. Mbere kure kureka ibyo tugiye gukora gutekana nanjye ni kubanza ukanda subscribe, share, like and comment. Namukoze cyane ni yo nkunga nyeneye. Uyu munsi rero nabazaniye agashya ni n'ukuzajya duteka ibyo bigiye bitandukanye cyane ibyo mu mahanga. Uyu munsi rero ikintu nazanye ibishyimbo byo from Nigeria. Ni ibishyimbo bitandukanye n'ibyacu cyane naho bihuriye, ngira ngo murabona neza ko ibara ndetse n'ukuntu biteye biratandukanye. Ibi bishyimbo rero impamvu mubwira ko ikituma mvuga ko bitandukanye n'ibyacu ni uko icya mbere ikintu ibyo dukoranye ibyo tuvana mu biratandukanye. Ibishyimbo ikintu cya mbere wakuramo keke, wabikoramo keke muzi yo isanzwe yo kurya. Icya kabiri ni uko wakoramo bajia cyangwa mandazi. Icya gatatu wabikoramo igikoma. Muri make ni ibishyimbo by'agatangaza, ndetse ni akamaro kabyo ni uko muri make ubifite ntabwo twige nka twige, ngira ngo murabizi ko twige tubitekamo akantu kamwe konyine. Ni ukuvuga ngo nimba twe bigize bihiye ni ugukora isosi gusa ukarekera, naho ubundi byabo urabona gutya nabitetse maze kubiteka. Agashya rero nuko bishya vuba, nibagiwe kubwira agashya ibishyimbo bishya vuba, iminota 45 ushobora kurara wabitumbitse cyangwa ushobora kurara unabiteka uwo mwanya. Ni ibintu bishya vuba vuba. Ngira ngo murabona neza yuko witegereje neza biratandukanye, ni ibishyimbo bishya bigahwana. Rero ibyo bya keke nzabibereka, ndetse n'iyo bajia cyangwa amandazi nabyo nzabibereka. Ahangaha rero ngiye gukora isosi yabyo, isosi isanzwe yabyo yo muri Nigeria. Ni isosi uri buze gukunda cyane nimba ukunda kurya ibishyimbo bigiye bitandukanye udatinya urusenda. Aha rero mfite ingredient, mfite urusenda, mfite ibitunguru na kase, mfite pavuro, mfite n'inyanya, ndetse ndabitekesha amamesa. Ngira ngo twese amamesa tugira mu Rwanda nayaguze aba mu Rwanda. Ntabwo byari byashya, nabitogosheje gusa, ngira ngo mbibutse ko nabitogosheje gusa, mvanamo amazi, byantwaye nk'iminota 45 kugira ngo bishye. Tugiye gutangira rero, mbere ukuntu tugiye kubiteka. Ni ibintu byoroshye kandi nawe wabikunda ufite uburyo ki wabisapurayime ubivana muri Nigeria ubizana mwanajya munanuma nta kibazo nkabatumira. Turabanza dukore branding ibi bintu gutya kugira ngo ni inyanya mubona insenda, ndetse n'izi mpamvu ngiye gushyiramo inyanya no kugira ngo nyine birabizana gu amamesa nayo mabizi ko ari umutuku biraza gusa umutuku, ariko nyine ni birajyana, ni ibintu bijyana. Ntabwo bivuga ngo kuki ugiye guteka inyanya mu mamesa, ibiki nuko bitekwa. Insenda zo mugira ngo Nigeria barya urusenda rwinshi, nawe ubona nashyizemo rukeya. Hari ibindi bintu za pavuro z'umutuku zo nuko nabonye nari mfite kujya guhaha ku isoko, ibi byo ndabishyira ku ruhande. Amamesa rero kwa ko murabizi neza ayacu sinzi akunda kuzana ineza nyinshi cyane, kugira ngo atarabikambiri ntabwo kanongeremo andi makeya. Ko bisaba abanajya gukunda amamesa cyangwa ngo bagende mu nage azamubereka. Dukeneye ukagaragura
bituma bifata irangi cyane n'ibyacu hano. Umuriro ntabwo ugomba kuba mwinshi cyane, uragabanya kubera ko gaze murabizi ukuntu iteye. Ugabanya umuriro, ibitunguru bigashya, ntabwo utuma bishya cyane kubera ko n'ubundi ndashyiramo n'ibindi bintu. Nshaka gihe cyanjye bwagiye ngo n'igitunguru kidahiye cyane, mba nshaka kurya nyine ibiryo ngombamo igitunguru. Yego, warangiza ibyo biraba biryoshye. Nkunda amamesa cyane, sinzi ubu kano kantu umuntu agashyira mu kavange ko nasanze bo batabirya. Ngiye gushyiramo wa mutobe w'intoza w'inyanya na brandinze abo tutapangiranye, harimo inyanya, harimo urusenda, harimo na pavuro. Shyiramo urusenda rwabaye rwinshi, warangiza ugapfundika. Isosi ine kugiremo
iminota itatu So in comments you can go there and write what I did not do well. Mushakora mkare nibyo nakoze neza cyangwa wabuze ibyo nari gushira mukambira cyangwa nakosheje nyina nagabantu bose dukora ibintu bimwe. Yes. Ikindi kandi ushaka ko najya gusaprayingira bino bintu nkabikuzagira wambira na kibazo cyangwa kanza kubigutekera iwawe cyangwa kazi wanjye tugasangira. Ngira umugabo njye bikunda cyane iyi n'indyo yo muri Nigeria naberetse ubutaha turi kumwe nzabere kujya dukoramo amandazi mu binuza cyangwa ibibenye mu bishyimbo byabo ndetse mbe kubakora keke muri bino bintu. See you guys, love you.